Burya ngo amaso ntareba kimwe, ko tutavukiye rimwe, tuvukire hamwe, ntitubeho kimwe, ni nako tutabona kimwe. Ikindi, ntidutekereza kimwe. Utekereza iki kuri uyu mumama? Jya muri comment section wandike. Ese uyu mumama yinspira uruhe ruhande? Urubyiruko, abagabo, abagore bakuze cyangwa batoya? Jya muri comment section utubwire. Ese uko mubona wowe niko umubona? Ni iki umubonaho? Ni iyihe nyigisho umukuraho? Ni ubuhe bwenge akwigisha? Ni ubuhe bumenyi aguha? Imyitwarire mu bandi, kwitwara neza, kubaza ibibazo by'ingirakamaro muri sosiyete nyarwanda. Ese ubimubonaho cyangwa ahaha nawe uri nta munoza ta? Uyu ni Mutesi Scovia tugiye kuganiraho, umubyeyi w'imfura cyane. Nibyo koko, imfura ni iz'i Rwanda, barabivuze. Twakagize imfura nk'izi muri buri kimwe cyose, mu itangazamakuru, muri za minisiteri zitandukanye, nka Minisiteri y'Ubutabera, Minisiteri y'Uburenganzira bwa Muntu. Sinzi niba ibaho, niba mbivuze nabi aha murankosora. Ariko uyu mumama rwose pe, yagakemuye byinshi mu Nteko Ishinga Amategeko aho ngaho. Nako maze ngo bamuhaye ubuyobozi, ngo bamuhaye guhagararira itangazamakuru. Ese ariko byari bikwiye gusa? Ntabwo byari bihagije, ahubwo bagashyizeho cyangwa se bakamugize minisitiri wa Minisiteri y'Ubutabera n'ibindi byinshi, cyangwa se bakamushyira mu Nteko Ishinga Amategeko. Reka twikomereze. Mutesi Scovia ni umunyabwenge bukomeye cyane. Ubwenge bwe si uburahurano, ihi, oya. Ubwenge bwe ni kavukire, oya da. Ariko nanone ntunyumve nabi, simvuze yuko adafite ubwenge bwo mu mashuri, oya, n'uburahurano arabufite. Gusa ni umusenior, ni umuhanga mu bamama, ni umuhanga no mu aho abagabo bari, ni umuhanga mu gihugu pe. Harya ngo ubu ngubu Mutesi Scovia ahagarariye urwego rw'itangazamakuru. Ehe, ngewe pe mbasha kugira icyo mbikoraho, uzi icyo namugira? Namugira nk'umuyobozi mukuru cyangwa se minisitiri, urumva, ushinzwe uburenganzira bwa muntu. Ese ntibyagenda neza? Azi kuvuga pe, avuga neza, azi kuvugira rubanda, kandi byinshi avuze bigerwaho. Cyane cyane akoresha ukuri kuzuye, 99% aba akoresha ukuri, nubwo benshi batamwumva we ngo ni umunyamagambo. Ahaha, ibyo ni ibyanyu. Mutesi Scovia ni umuhanga pe. Nuba umuhanga nkawe, uzajye hariya nawe uvuge, ugivuge nk'ibyo avuga. Ese wowe ntubibona? Ngaho nguko, niwe munyamakuru utangaza inkuru ziri live kandi zigaragara mu ntambara, politike, ibindi byose, kuvuga uko ibintu byakagenze. Aha ninde wamwigerekaho? Nta wundi. Nkandira kuri subscribe, nkandira kuri subscribe, ntuzane ikindi cyegeranyo. Uyu ni Mama Urwagasabo turi kuganiraho. Wibuke gutanga comment niba uko mbyumva ari kubyumva. Njyewe ibyo byose navuze pe nabimugira bifitiye ubushobozi. Aha uretse yuko n'umuyobozi wacu nawe aba aticaye, abagenda amureba pe, amupangira icyoroshye. Tuzashiduka ari kuyobora byinshi mu gihugu, tuzashiduka ari umuvugizi wa rubanda, dore ko ibyo avuze byumvikana kandi bikagerwaho. Ngaho kora like, utange comment, nizere ko wakanze subscribe. Ciao ciao, ndabakunda.